Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakozi ba radiyo inkingi nongeye kubasuhuza, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buseri mu Bubiligi. Ngarutse kubaganirira ku kintu nise ngo Kagame ni umwami, kandi nk'abami bose Kagame afite imitsindo ituma atsinda amahanga. Hari aho kwibaza ati iyo nyito ni iki? Kagame ni umwami. Burya kera iyo bimikaga umwami baravuga ngo umwami si umuhutu, si umututsi, si umutwa, ngo ni umwana w'Imana, ngo agatsinda aba yaravukanye imbuto, ngo umwami ni inkuba ihindira mu bicu igakangaranya isi, ngo amateka aciye ni amahame agomba gukurikizwa, niwe rukiko rw'ikirenga, ngo umwami akica agakiza, agakiza akica, akagaba akanyaga, akanyaga akagaba, ngo umwami ni umutima w'igihugu, atanga ihumure, akagena imirwano, ngo ni itabaza ry'u Rwanda, akaba icyorezo cy'amahanga. Uwo ni Kagame rero. Impamvu nabivuze ngereranya uyu mwami bavugaga batya bamwimika na Kagame, muribuka ko bamuhaga n'inyundo y'ubutegetsi, y'ubushobozi. Iyo nyundo rero yabaga ari inyundo nini cyane, yagomba kuyiryamira munsi y'umusego kugeza igihe apfiriye. Hanyuma bakamuha n'icyo bita rucabagome yari ishoka yakubitaga nk'iyo yacaga imanza, bakavuga bati umuntu aratsinzwe, bamukubitaga ishoka bakamuca izosi, cyangwa se bavuga ngo baratanze iyo bajyaga bitaga mu ijabiro. Ijabiro cyari ikintu gikomeye cyane. Burya abantu, hari abana bajya bita abana babo bajabiro, ariko sinzi niba bumva icyo bivuga. Ijabiro hari ahantu abo bantu bakomeye b'abatware iyo bazaga gutarama ibwami, byageraga mu gicuku bakajya ahantu mu cyumba bakanywa bagahiga, akaba ari nabo bavuga bati kanaka yaragomye, bakamusohora batabatwa nibaze bamujyane bakamukubita iyo cyamuro, bakamuca umutwe, bati kanaka yagize arya. Mbese niho biriya bavuga gutanga umuntu, niho byaberaga hitwaga mu ijabiro. Nta muntu uhageraga, hari ahantu hakomeye n'ahantu h'agatsiko gusa. Agatsiko kandi burya umwami yagiraga agatsiko, nongeye ndareba nsanga umwami mu gatsiko habagamo abantu batari hafi y'abantu. Agatsiko kaba kagizwe n'abantu 50, urebye bari benshi cyane. Rero 50 kari agatsiko rwose gafasha ubutegetsi kakabumbatira. Uretse umwami habaga harimo umugabekazi, nyina w'umwami. Muri ako gatsiko hakabamo umwamikazi, ni ukuvuga umugore w'umwami. Hakabamo abatware b'intebe, ni ukuvuga batwaraga intara, bakavuga ati ni umutware utwara ububeruka, utwara induga, utwara ubwishaza. Hakabamo abatware b'inyambo, babaga bashinzwe kwita ku bworozi, kwita ku nka, cyane cyane iz'inyambo. Hakabamo abatware b'ubutaka, babaga bashinzwe ibintu byose bijyanye n'ubutaka, gukata ibikingi, kwita ku burumbuke n'ibindi. Hakaba abatware b'ingabo, abo nibo barwanaga, babaga bashinzwe ubusugire bw'igihugu no kujya gufata ibindi bihugu bakabyomeka ku Rwanda. Hakaba bitaga ibisonga. Ibisonga rero nibyo byarakamejeje, nibyo byakoreshaga uburetwa, bakavuga ati nimuze mujye guhingira umwami, nimuze mujye guhinga ibyo bitaga shiku, isuka n'agatebo, uwanze bakamukubita umunani. Biriya nibyo bitaga ibisonga. Ibyo byanafataga amakoro ku misozi, bavuga bati umwami arashaka iki, bagakusanya amasuka, bagakusanya amata, bagakusanya imyaka. Ibyo byose byakorwaga n'ibisonga. Hari abitaga abahamagaza, abo babaga ari abagaragu b'ibisonga, ariko bakayobora n'imirenge, babitaga n'ibirongozi. Abo rero nibo bakoraga ibintu by'uburetwa, nibo babishyiragaho umuhate. Mu gitondo ukumva arahamagara ati mubanguke mwese muzi uyu munsi torore hariya, bagiye isuka n'agatebo bagiye gukora imirimo y'umutware cyangwa undi wategekaga.
iwacu babitaga abamotsi. Aha ngaha ni uko babashyizeho izina ryiza, ariko ndibuka nk'iwacu rwose baravuga bati bariya barabamotsi kubera ko nyine babaga basakuza mu gitondo kare kare saa 11 mu gitondo, babitaga abamotsi, abandi ngo ni abahamagaza. Hakaba rero abiru bari abanyamabanga n'abagaragu b'ingoma, babaga bakomeye cyane, nibo babaga bafite ibanga ry'ubwami. Hari abana bitaga abagaragu b'ubwami, abo ni abajyanaga mu bwami bakamushagara, batambagira mu gihugu bakaba bari kumwe nawe. Aha ngaha nababwira ko muri aba ngaba b'abagaragu b'umwami habagamo bitaga abamutwazaga inkono. Nahoze bisobanura, nigeze kubisobanura ijambo ryitwa agaciro. Agaciro burya iyo bavuga ngo ikintu gifite agaciro, nuko muri abo bagaragu b'umwami habagamo umuntu umutwaza inkono, hakaba n'undi muntu utwara akantu kameze nk'agakeregeshwa. Umwami iyo yagendaga mu itabi wagomba kuba uri hafi yo kugira ngo nashaka gucira agaciremo, kuko ntiyagomba gucira hasi. Ako kantu kugira ngo gafate ukegereza umuntu w'umwami wabaga ugomba kuba umuntu mukomeye. Niyo mpamvu bavuga ngo ikintu cy'agaciro aba ari ikintu gikomeye, nuko ako gaciro umwami yanyweragamo ukakegereza umuntu wowe urumva kugira ngo ugeze ku muntu w'umwami ntabwo ari ikintu cyoroshye. Niyo mpamvu babyita ngo ni agaciro, ni ako kantu umwami yaciragamo aranywa itabi. Umuntu wagafataga rero yabaga akomeye, ntabwo yabaga yoroshye, urumva ko yabaga yisanga ku mwami cyane. Niyo mpamvu bavuga ngo ikintu cy'agaciro, agaciro nawe kavuye. Muri abo bose ni benshi, ntabwo nabarangiza. Habagamo abamotsi, ni abavuze bari bashinzwe itangazamakuru ry'ibwami, ariko nabo ngabo bagendaga basakuza bose bamwitaga abamotsi. Hari abitaga abatahira, bari abagaragu b'abatwari b'inyambo bashinzwe kwita ku myororokere y'amashyo. Hari abitwaga abarenzamase, bari abagaragu b'abatahira. Ni ukuvuga ko batahira nyine bitaga kuri inka z'inyambo, bakagira abarenzamase nyine bari bashinzwe kwahirira inka no kuzikukira, nibo bita abarenzamase. Hari abagendanyi, nibo basasaga ibirago n'ibindi byose mu nzu y'umwami. Bari abateguzi, mbese abantu bategura mu nzu y'umwami babitaga abagendanyi. Hari abagabo b'ingabo ni nk'abafandi bakomeye nyine, ni n'abantu bayoboraga ingabo. Hari abavuzi b'amacumu, aba n'abantu babaga bashinzwe itangazamakuru, mbese abavuzi b'amacumu bagereranya n'igihe, nk'ikinyamakuru Igihe cyangwa se radiyo televiziyo y'u Rwanda. Hari abanyenzoga, abo babaga bashinzwe inzoga z'ibwami kugira ngo bari biryoshye umwami n'ibindi. Habaga bitwa abanyamuheto. Abanyamuheto ni abacaga isaso, hakaba intore zahamirizaga, hakaba intasi zagenzuraga imiterere y'ibyaro. Abanga ni nk'abadaso, ni bariya bose ba mutekano mwumva, ba mudugudu birirwa mu giturage bakubita abaturage babaneka, bavuga ngo utanga amakuru ku gihe. Mbese nabo ngabo bose zari intasi. Hari intarindwa ni abantu bahekaga umwamikazi, babitaga intarindwa. Habaga bitaga intumwa. Abo bitaga intumwa rero babaga ari abantu umwami atuma ahantu hose, ku bagaragu be, ku bantu bakuru bategeka, nabo babaga ari abantu bakomeye hafi aho y'ubwami. Hari abitaga izimukwiye bari abatwakazi babyiniraga umwami. Ndetse rimwe na rimwe iyo byabaga ngombwa yahiraga akavuga ati akararana nabo, kuko muribuka ibyo bavuga ngo abatwakazi bavura umugongo. Burya nabyo niho bituruka, ni nuko umwami hari igihe abonaga agatwakazi wenda gasa n'akamunyuze mu jisho, akavuga ati ngwino hano. Niyo mpamvu bavuga ngo abatwakazi bavura umugongo, nuko umwami kugira ngo avuga ko umuntu yaryamanye n'umutwakazi, yaravuga ati nagira ngo nivure umugongo. Hari abakannyi bararaga izamu, hari abanyakambere bamenyaga iby'amata, hari abanyabyuma bacurishaga, hari nyir'umugezi bacungaga amariba, hari abakutsi nyine, abo ngabo nibo bayobaga ivu n'ibiki byose bagasukura bakanakuka. Hari abanyansika bubakaga insika z'umwami, bakamenya kubaka urugo rw'umwami kugira ngo rumere neza. Mwabonye iyo mugiye nko kuri iriya ngoro iri i Nyanza y'umwami, mwabonye ukuntu yubatse. Barya ni abanyansika babyubakaga.
mbese bari benshi, hari abasizi, hari abakongoro baraguraga, hari abanyamuganura baganurizaga umwami, hari abavubyi bavugaga imvura, bari benshi narondoye nsanga bose bageze kuri 51. hari abaziritsi bavuzaga ingoma, hari n'abakiraga imirishyo, mbese abo bose umuntu yavuga ko ubu ngubu ariko gatsiko. Ubwo nashaka kubereka ko Kagame ni nk'umwami, abo bantu bose afite iziriya ntasi, afite abarenza amase, bariya bose bacinya inkoro, numva bavuga ngo ngiye ngomba acinya inkono yanjye. Yewe ni benshi umuntu agiye abarondora wabashyira muri biriya bika byose ubwami bwari bufite. Kagame rero ni umwami akora cyami, na buriya bushobozi bwo gukanga amahanga nk'uko umwami bavugaga. Bumvise ko iyo umwami bamwimikaga baramubwiraga bati uzaba icyorezo cy'amahanga. Kagame rero yabaye icyorezo cy'amahanga. Ntabwo mvuga ukuntu ubona yigaruriye igice cya Kongo, ukuntu ameranye n'u Burundi, ukuntu ameranye n'Abagande ndetse na Tanzania siyashya. Mbese ndashaka kubereka ko akanga amahanga. Iyo urebye ukuntu ameze, mbese amahanga, wabonye ko perezida wo muri Guinea wavuze ati hose Tony Blair yambwiye ko ngomba kujya kubaza Kagame kubera ko ari igihangange. Kagame yarakanga amahanga, ntabwo ategeka nk'umwami rwose. Amasomo y'ubwami yarayafashe. Ariko icyo nashaka kubabwira, noneho mu bantu yakanze harimo n'Abafaransa. Ibyo nabivuze kubera ko ejo bundi narebye hariya uriya Vincent Duclet arimo amuha ya raporo, kanze ndebe, amuha ya raporo ya Nungu. Urabona ahangaha nyine Vincent Duclet wa Mufaransa wakoze iriya raporo yerekeranye n'ukuntu Abafaransa baje mu Rwanda bakubaza niba barijanditse muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ahangaha rero ni uyu mugabo niwe wayobowe n'umuntu w'umushakashatsi n'umuprofeseri n'umwarimu wa kaminuza. Aha rero urabona n'igitabo cy'umutungo yaje kukimwereka, urabona ko bifotoje nyine. Ariko nabyo umuntu yabyibazaho, ese iyi raporo ni Macron, Perezida Macron niwe wavuze ati ngiye gushyiraho komisiyo ishakire indebere uko byagenze, ijye mu bintu byose banditse turebe uko byagenze. Ariko kumva bajya kuyimurikira Kagame ntabwo bisanzwe. Ubundi bagomba kuyimurikira Abafaransa, bakayimurikira abadepite, bakayimurikira inzego bakazishyiraho. Ariko kuyimurikira Kagame ntabwo ari ngombwa ko uriya mugabo azi. Ubundi wenda bagomba kuba barabigihaye nka ambasaderi, akaza kucyerekana akavuga ati dore ya raporo ngiye. Ariko urabona ko yagombye kuza. Niyo mpamvu mvuga Kagame yagamburuje Abafaransa rwose. Ngiye kubibereka ukuntu Kagame yagamburuje Abafaransa. Kagame yagamburuje Abafaransa ati, ndahera ku muzi kuko narebye nsanga Kagame ni igihangange rwose. Kagame buryo ibintu bya Kagame n'Abafaransa byatangiye kuzamba muri 1991. Muri 1991 Kagame ngo yagiye i Paris, noneho abonana na Jean Christophe Mitterrand, yari umuhungu wa Mitterrand. Abona n'undi witwa Paul Diju, bombi bari abajyanama ba perezida Mitterrand. Amaze kubonana nabo rero, ariko ngo akiri muri uwo mujyi asanga Kagame baravuga bati atembereye gato baramufata. Bamufashe birasakuza, bamumaranye amasaha hafi 24 hari cyangwa bavuga 12, hagati ya 12 na 24 ari mu kasho. Hari bagomba kuba baramushyize mu kasho. Noneho bigera muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga baravuga bati wa mugabo wakiriwe n'abajyanama ba perezida bamufashe ngo abapolisi bavuze ko basanze abantu be bagagendana nabo ngo bikoreye amavalisi yuzuye amafaranga. Noneho Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga iravuga iti nyawe namwe kagira Imana mwe mudakanga rutendere uwo muntu ni mumurekure. N'ubwo baramurekuye rero, ariko Kagame ntigeze abyibagirwa. Muzi ko Kagame burya ngira ngo uko tumaze kumumenya ni umuntu ugira inzika itabaho. Nababwiye muri ibi biganiro by'ankora kuri radio Inkingi ukuntu yarwaye inzika Kayitare. Uriya Kayitare wari kapitene Kayitare
muribuka ko nababwiye ko burya Kayitare bigeze kuzanyaho Kayitare akamukubita urushyi undi ararumira araceceka ariko mwabonye ibyo yamukoreye yarembye amwirengeje ibyo nigeze kubivuga hano kuri radiyo y'inkingi n'ibindi rero ntabwo Kagame yabyibagiwe Kagame ntabwo yibagiwe ko abafaransa bigeze kumufunga ari mu Bufaransa muri 1991 icyo gihe ngo yari yatembereyeyo mu hagati y'itariki 17 kugeza kuri 23 z'ukwezi kwa 9 muri 91 inzika rero arayigumana noneho intambara iteye amasezerano yarusha abaho Kagame ayanyuramo indege irahanuka Kagame arongera yubura imirwano rero muzi ko haje icyo bita operation turquoise bari abasirikare b'Abafaransa baje mu Rwanda bakageza hagati ya Butare na Cyangugu bakahagota bashaka kuhagira ahantu h'icyanya abantu bahungiramo ibyo rero nabyo Kagame ntiyabyibagiwe muri bwa ko operation turquoise yaje mu kwezi kwa gatandatu yaje kuri 22 z'ukwa gatandatu igera kuri 21 z'ukwa 8 94 icyo gihe rero muri ibyo bintu hagati ya Butare na Cyangugu murabona ni hanini cyane cyane hanyuzemo ishyamba rya Nyungwe abasirikare b'inkotanyi ngo hari ukuntu bacengeye baragenda bagota abasirikare b'Abafaransa muri ako gace abantu bavuga ko bari 16 ngo birakomera noneho abantu batiye amahinga Kagame agiye kubamara Kagame aravuga ati muragenda cyangwa se mbice nta kundi biragenda noneho ngo icyo gihe Abafaransa baragiye batabaza Museveni babwira Museveni bati nyabona Kagame tuzi ko ari we wamushyizeho niwe wamugize ese wamutubwirira abasirikare bacu akabarikura noneho tukigendera nuko ngo operation turquoise yavuye mu Rwanda nuko Kagame yaramaze guta muri yombi abo basirikare be noneho amaze guta muri yombi abo basirikare b'Abafaransa bakavuga bati nyabona ahantu tuzahagwa reka twigendere nuko ngo byagenze Kagame rero niyo nzikana none Abafaransa yarayigize kubera ko yaravuze ati aba bantu bashaka gutuma ntatsinda ngo mfate ubutegetsi narimbugeze nanimo bigira amajanja none baje kwitambika imbere ngiyo indi nzika ya kabiri Kagame agirira Abafaransa kuva icyo gihe rero Abafaransa Kagame yakomeje kubashyiraho igitutu mu 1988 Abafaransa baravuga batumva ubwo mu Rwanda Kagame akomeje kuvuga ko Abafaransa twijanitse muri biriya bintu bashyiraho itsinda ry'abadepite icyo bise commission Kires icyo gihe hari muri 1988 ryo kureba Abafaransa uko bitwaye mu bintu byerekeranye n'iriya ntambara yari mu Rwanda Komisiyo Kiresi rero yarigiye yibaza abantu benshi cyane yari komisiyo y'abadepite komisiyo parlementaire ibaza abantu benshi cyane ariko bibaye ibintu by'amagambo ntibagiye icyo bageraho mbese usanga bavuga bati Ubufaransa bwakoze ibyo gomba gukora n'ububanyi n'amahanga n'ibiki byose ariko ntibagera ku cyo Kagame yashakaga muri iyo komisiyo Kiresi ndagira ngo mbabwire ko habonetse ibintu byinshi cyane cyane za komisiyo zabaho nyinshi habaye komisiyo Kiresi mu Bufaransa ababirigi nabo bakora komisiyo hano Loni nayo yohereza komisiyo OIU nayo ikora komisiyo ya ONU niyo yavuze ko bicaye bagashaka inzandiko zose bakabura ahantu abantu bateranye bavuga ko baba barateranye bakicara bagashyiraho umugambi wa jenoside komisiyo y'ababirigi nayo yaravuze iti nitutamenya umuntu wishe perezida Habyarimana ntabwo ibyo bintu bizakunda ntituzabona uko bizagenda tumaze kumenya wenda niba ibintu bizasobanuka komisiyo Kiresi nayo yaragiye mu kirere ntiyagira ikigeraho ariko icyo nababwira nuko muri komisiyo Kiresi niho uriya minisitiri James Gasana ugeze kuba minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi ndetse yagira akaba na minisitiri w'ingabo muri guverinoma ya Habyarimana yabohereje inyandiko aravuga ati Abafaransa ahubwo mbona ari mwebwe mwatumye ingabo z'u Rwanda zitsindwa ati kuko igihe twari dukeneye intwaro ntabwo mwaziduhaye mutinda kuziduha n'igihe zitindiye avuga ibintu by'ibisasu byagombaga kuza ibisasu biriya ngo biriya birasakura mbese ku buryo hagarara nko muri biriya bisozi by'itumbuka arasa ku murindi
avuga ko inkotanyi zimaze gufata ku Murindi ibyo bisasu byari byarashize, ibisasu bifite ntuza 120, noneho ngo babwira abafaransa bati muduhe ibindi turase ziriya nkotanyi tuzikure ku Murindi. Abafaransa bati ntibishoboka, abantu murimo mu mushyikirano murashaka kugira imishyikirano y'amahoro, ntabwo twabibaha. None icyo gihe u Rwanda rwagiye kubaza mu Misiri basanga ibisasu bafite bishobora gukorana n'izo mbunda z'abafaransa, kuko n'abafaransa bari bazanye izo mbunda. Abafaransa bati ntibishoboka, ntabwo imbunda yacu mwayishyira mu bisasu by'abanyamisiri. Ibisasu ngo barabitanga ariko babigumisha mu bubiko, baravuga bati ibisasu birahari ariko ntimuzabirashisha, mugomba gukora imishyikirano, tubibahaye ni ukuvuga ko mwaba mudashaka imishyikirano. Ni ukuvuga ko icyo gihe Gasana James aravuga ati inkotanyi zimaze kujya ku Murindi niho zakoze akazi, ziragenda zishyira abantu hose, ku buryo mbese zimaze Habyarimana bamaze guhanura indege ye kugira ngo zifate u Rwanda ntabwo byazikomereye, kuko zari zarakwirakwije abantu bo mu gihugu hose, n'abasirikare babo bari ahantu hose. Murabibuka ko ariko byagenze, gufata u Rwanda ntabwo byari bikibakomereye. Ubwo rero reka dutaruke. Kagame aba perezida wa Repubulika mu 2003, amaze kuba perezida rero avuga ati abafaransa mbafite ku mutima. Aragenda mu kwezi umwaka ukurikiyeho mu 2004, icyunamo gitangiye ku itariki ya 7 y'ukwa 4, abafaransa kugira ngo bibohore bohereje umuntu witwa René Mizorier. René Mizorier yari secrétaire d'État, urumva yari nka ministre. Araza rero mu mwanya muri stade nawe aricara, ariko amaze kwicara Kagame afashe ijambo. Kagame mu byo yavuze, ayo magambo Kagame yavugiye Murambi nigeze kuyabashyiriraho, avuga ko abafaransa babijanditse mu bintu bakagira bati, ariko icyo gihe icyo nshaka kubabwira nuko yafashe ijambo areba aho Mizorier yicaye uwo Mufaransa, aravuga ati dore da, ati kandi bagatinyuka bakaza hano aho kugira ngo basabe imbabazi, ati bagatinyuka bakaza bakicara, tugasanga baricaye batasabye imbabazi, ati murebe ukuntu babicaye. Mizorier rero ngo yaraharara byumva, aravuga ati byakomeye. Mizorier yarahagurutse ava muri stade ariruka, yaruhukiye Paris. Undi mwaka rero mu myaka yakurikiyeho naho ntabwo byagize, ariko nshaka kongera kuvuga ku itariki ya 7 y'ukwa 4 mu 2007 niho yagiye Murambi, niho yavugiye ijambo i Murambi, arakameza abafaransa, arabaharabika biratinda, avuga ndetse ko bagezeho bakubaka ikibuga cya volleyball ahantu hari hahambye imibiri y'abatutsi, ko ibyo bintu bidashoboka. Yewe arabavuga zitabashi. Iryo jambo nari bashyiriyeho ry'Imurambi ndabyibuka, abakurikira radiyo Inkingi muraryibuka. Umwaka ukurikiyeho mu 2008 naho yarongeye yifata ku gahanga, aravuga ati bariya bajije ba Burugeri. Icyo gihe niho Burugeri yaramaze kuvuga ati hari abantu ba FPR tugomba gufunga, twabonye ari wahantu indege ya Habyarimana. Kagame aravuga ati zo za Kabwera ngo nibajije, aravuga ati abo bajije bose ni ba Kabwera, nta bantu barimo. Icyo gihe uwo mugabo witwaga Jean-Louis Bruguière wari warashyizeho wari ufite icyo kibazo cyo kureba umuntu uhanuye indege, yavuze ko Kagame ari watanze itegeko ryo guhanura indege, ndetse avuga ko n'abasirikare bafatanyije, avuga ko bagomba guhanwa no gufatwa, ashyiraho za mandadare, no kuvuga impapuro zo kubafata. Icyo gihe rero yavuze abasirikare 9 barimo ba James Kabarebe, barimo ba Jacques Nziza n'abandi. Ariko Kagame nawe arabyumva, aravuga ati urumva abo bantu ngo baratangira kudukora mu jisho. Nawe rero ntabwo yatindijemo, yahise ashyiraho mandadare zo gufata abafaransa. Icyo gihe yaragiye afata abategetsi b'abafaransa 10, afata b'abafaransa 13, afata n'abasirikare bakuru b'abafaransa 10, cyane cyane ababaye muri Turquoise. Icyo gihe muri abo ngabo harimo bariya ba Renjupe, ba Vitrine, ba Edouard Balladur, mbese abafaransa bose bakomeye icyo gihe bategetse icyo gihe bose yari bashyizemo. Naho rero byatangiye gukomerera, baravuga bati ibintu byakomeye. Nta nubwo yarekeyeho, kuko mu 2008 muribuka ko ariho Kagame yavuze ati abafaransa bageze ahantu igifaransa, aravuga ati kivuyeho, igifaransa gikuraho rwose, aravuga ati
kuva ubu nta gifaransa kizongera kuba mu Rwanda birarangiye. Icyo gihe niwe yavuze ati abantu bose bagomba kwiga mu cyongereza. Muzi n'ubu ngubu biracyafite ingorane zikomeye cyane. Ingaruka zabyo nuko abantu benshi batazi kwandika no gusoma, abandi barangiza batazi igifaransa, batazi icyongereza, batazi ikinyarwanda, mbese byabaye agahomamunwa mu bintu by'amashuri. Muri uwo mwaka kandi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 mu 2008 iteka niho basenyuye iriya nzu ndangamuco y'abafaransa yabaga i Kigali hari hafi ya Rond-Point. Bya bimashini bisenya bikubita hasi, abafaransa baraceceka barumirwa. Hanyuma rero ikindi umuntu yavuga muri uwo mwaka w'2008 nuko uriya Bernard Kouchner yagiye i Kigali arahisihinga, noneho yongorera Kagame aravuga ati biriya bintu Juge Bruguière arimo abarega ntabwo muzi biri muri dosiye, mwagombye gukora ku buryo mubona ukuntu mubona ikintu kiri muri dosiye. Kugira ngo mubone ikintu kiri muri dosiye, murebe umuntu ajye mu Burayi bamufate, kuko za mandadare zirahari, kandi za mandadare iyo bazitanze mu Burayi igihugu cyose cy'Uburayi iyo kibonye umuntu kiramufata. None murebe umuntu mwohereza, niba mufata muravuga muti noneho kugira ngo bavoka baravuga bati reka turebe ikiri muri dosiye kugira ngo tubone uko tuburanira umuntu wacu. Icyo gihe rero bohereje Roza Kabuye ajya mu Budage. Ageze mu Budage baramufata. Mu Budage bamufashe, abafaransa bati uwo muntu turamucyaka, bamuhereza mu Bufaransa. Bamwereje mu Bufaransa rero abavoka baravuga bati tugiye noneho kumuburanira, batari ko kugira ngo tumuburanire tugomba kureba ikiri muri dosiye. Nuko rero bageze muri dosiye yarakozwe na Nora Mujije Jean-Louis Bruguière. Roza Kabuye baramufata i Kigali, hari imyigaragambyo ikaze y'abagore y'abakiyewe birakomera. Noneho niho mbabwira ni Kagame arakomeye, ni mpatsi, afite ya mitsindo yo gutsinda ibihugu. Icyo gihe bageze abafaransa ntabwo bamumaranye iminsi bahise bamurekura. Naho rero abafaransa batangiye gutsindirwa. Abafaransa bakomeje kuvuga bati nyabuna hariya muri kariya gace turimo turahomba, kubera ko ubwo niba ari bafite za izine n'abandi bacuruzi n'abashoramari, bakavuga bati kujyayo Kagame yadutsinsura, none igishoboka nuko Kagame mwamufata neza mukamuguyaguya, tukareba niba abafaransa muri kariya gace babonamo isoko. Icyo gihe Perezida Sarkozy yabyumvise vuba, araguyaguye aragenda, aravuga ati ngiye mu Rwanda kuri 25 z'ukwa 10, aramanuka azi Kigali. Aje Kigali araza ati rwose Ubufaransa twakoze amakosa turabizi, atariko kandi ati rwose ati ndabibemereye, ati n'abantu bashobora kuba bakora jenoside bari iwacu tuzabafata. Urumva icyo gihe rero basya batanzitse uriya aregutiye n'uriya mugore w'umunyarwandakazi witwa Dafroze, basya batanzitse, uwo babonye wese bakamutunga agatoki. Nibwo bafashe bari abantu bose igihe riri muzi, baje babacira ibihano bitagira uko bingana. Nuko kuva icyo gihe kuko Sarkozy yaramaze kubibemerera, noneho baheraho nyine baravuga bati mwarabyemeye kandi muzi ko mwakoze amakosa. Mbese ni nka bya bindi ubwira umuntu uti dore kandi uratangiye urasubiriye. Abafaransa rero bagiye bacisha amajye bakavuga bati bafashe abahutu bakabafunga ntacyo bitwaye. Nuko abo bantu bose babafashe bakabacira imanza bakabarunda mu nyururu. Umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa ukomeje kuzamba, ariko mu 2011 bari bafiteyo ambasaderi witwaga Laurent Contini. Laurent Contini rero icyo gihe we urumva ni mu kwezi kwa 4 n'ubundi hari mu cyunamo. Icyo gihe Kouchner n'ubundi yari yajeyo. Kouchner na Laurent Contini barakameza baravuga bati abasirikare bacu ntabwo bitwaye neza mu bintu by'iriya ntambara, bati ni ikibazo gikomeye cyane. Icyo genda bika ko Alain Juppé Manzaro wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga aravuga ati ibintu Contini yakoze na Laurent na Bernard Kouchner ntabwo ari byo, ati abasirikare bacu bitwaye neza, ntabwo ingabo z'Ubufaransa mushobora guhagarara ngo mufate mu gahanga muzifobye. Mu kwezi mu 2012 haje icyo bita komisiyo rogatoire, no kuvuga abantu bari baje n'ubundi muri la dossier y'indege bavuga bati reka tujye mu Rwanda turebe ko byagenze. Kagame atanga itegeko barabirukana, bapfuye kujya ku kibuga bati musubire iwanyu ntabwo tubakeneye. Bazinga iminya barataha. Hanyuma mu kwezi kwa
kabiri k'umwaka w'ibihumbi 2014 barongeye barakameza n'ubundi. Icyo gihe Bizimana Jean Damascene yarakameje nawe yifata ku gahanga abafaransa n'abazambya by'intangarugero, kandi buriya tubibutse ko uriya Bizimana Jean Damascene afite ubwenegihugu bw'abafaransa, ariko nyine yarabavuze arabazambya bigatinda. Muri uko kwezi kwa kane rero mu cyunamo cyaho cy'ukwezi kwa kane cyagomba gutangira ku itariki 7 nyine z'ukwezi kwa kane 2014, Christine Taubira icyo gihe ari minisitiri w'ubutabera mu Bufaransa, kandi koko ashyigikiye FPR ku ntuza ko yakomeje kubyerekana, arashekerwa ati nzajya mu Rwanda mu cyunamo. Ariko inzego zabo z'ubutasi ziravuga ziti mw'abantu mwe, ejo bundi Mizore yavuye baramwirukana, none nawe ariko byakugendekera. Cyane cyane ko Kagame yari yakomeje kukameza, ntabwo yigeze acururuka ku byerekeye abafaransa. Taubira rero wari wavuze ko azajyaho rwose, ko yifatanyije nabo, biba birapfuye ntiyabakigiyeyo. Navuze ngo yanzu y'abafaransa bayisenye mu kwezi kwa karindwi mu 2014. No kuvuga rero ko nyuma y'icyunamo kwezi kwa kane mu kwezi kwa kane 2014 mu kwezi kwa karindwi niho itegeko ryatanzwe ngo kugira ngo basukure umujyi wa Kigali, centre iriya nzu ndangamuco y'abafaransa, kandi yari inzu nziza ikomeye cyane, bayisenya. Abafaransa barabuca bararumira nyine. Nababwiye kandi ko hagati y'ibihumbi 2006 kugeza mu 2010 u Rwanda n'Ubufaransa bari baraciye umubano, bongeye kuzubyutsa hariya hajeyo uriya mu ambasaderi witwa Conte. Urumva rero ikintu cyakomeje kubatera, cyateye ingorane hagati ya Kagame n'Abafaransa, nta nubwo umuntu yavuga hagati y'u Rwanda n'Abafaransa, ni hagati ya Kagame kuva icyo gihe izo nzika yagiye abika, aravuga ati nzabumvisha nta kundi bizagenda. Iyo dosiye rero ya Bruguière Abafaransa bagezeho bacisha make, baravuga bati hari iyi dosiye abaperezida babiri nubwo ari abanyafurika bapfuye bitwaye iki. Bayambuye rero Juge Bruguière bayiha uwitwa Marc Trévidic. Marc Trévidic bagomba kuba baramuhaye amabwiriza. Marc Trévidic kuko Jean-Louis Bruguière baravuga bati we Jean-Louis Bruguière ntabwo ugiye mu Rwanda, niyo mpamvu wavuze ibintu bitabaho bitageze naho bihuriye. Ni ukuvuga ko Trévidic yaje mu Rwanda azana abantu bazi kureba uko ibisasu bigenda mu kirere, azana ndetse n'abandi ngo bafate amajwi kugira ngo bumve za misiri aho zagiye zinyura urusaku rwazo, kugira ngo babaze abantu bazumvise. Baragenda rero basuye mu Bufaransa, basanga ibintu bafashe bidakunda, noneho bafata wa muntu ufata amajwi wo bita acousticien. Aragenda ngo ajya mu biro arapima, ngo asanga iyo ukurikije urusaku rw'amasasu uko rwavugaga, asanga ngo za misiri zarashindege yahanuye, zarashindege Habyarimana yari arimo, ngo zararasuwe mu kigo cy'abasirikare cy'i Kanombe. Abantu benshi baravuga bati ibintu birashoboka, none se umuntu yicaye mu cyumba cye avuga ko indege yahanuwe i Kanombe mu kigo cy'abasirikare, ati ngo niko byagenze. Nabyo rero urumva Marc Trévidic baravuze bati nawe uri muri uraswata nta byawe. Niwe bahize bamwambura babiha undi mujije witwa Jean-Marc Herbeau, afatanya n'undi mudamu witwa Nathalie Pou. Abo rero bo baje ari karundura kuri 24 z'ukwezi kwa 12 muri 2018, baravuga bati twasanze urubanza nta kifatika, twasanze ibyo bintu byo kuvuga ngo FPR hano indege bidafatika, noneho ikirego bagitesha agaciro. Ariko rero ababuraniraga abo bantu baguye mu ndege ntabwo babifashe gutyo, bagiye mu rukiko rusesa imanza ku itariki ya 15 y'ukwa mbere mu 2020, niho baciye urubanza, naho basa naho babizinzika. Mbese ikibazo cy'indege barakizinzize kubera ko Kagame aravuga ati nimukomeza kuvuga ko na hano indege muzaba mureba. Ubu rero cyarazinzitswe, nta nuzi iyo kigana. Bakomeje kuvuga ngo barimo bariga, bakajurira, bakagira bati yewe nta nubwo kikivugwa kuko bakomeje kuvuga ntacyo kizagera aho urebye n'ibintu bya. Kandi niyo ubirebye ubwo mwari muzi ko biriya by'indege umuntu yavugana n'abariya bashatse kubaza impozamarira, muzi ko amafaranga bagombaga guha abo bantu bayajyanye mu Rwanda bayahasonarwa. Kusonarwa niyo yari bavuga ngo ni assurance yo mu Rwanda, ubamo yazari miliyoni nyinshi, ntabwo bigeze bazibona. Sonarwa barazihaye bari abahungu ba Kagame n'ibyegera byo bagomba kuba yakubise poshe, kuko yari amafaranga menshi cyane ariko
noneho bagiye kurega umujije hano mu Bubiligi aravuga ati ikirego cyataye agaciro kubera ko imyaka yarangiye nuko byagenze amafaranga bayabura bajya bavuga ngo hari abashoboye kujya i Kigali bimwe bavuga ngo mbese ngo uzaze mu Rwanda ngo bibarize hano hari abashoboye gucengerayo ngo babona babahaho duke tw'utuvungukira ariko amafaranga meza barayariye. Abafaransa nabo bakomeje kwimunyamunya bati nyabuna tudakanga rutenderi Kagame ufite imitsindo yo gutsinda ibihugu bagira batya bati reka twongere tumuguyaguye. Nibwo mu kwezi kwa mbere ku 2019 nibwo bavuze bati mushiki wabo ni uzategeka urugaga rw'ibihugu ruvuga igifaransa. Nababwiye ko Kagame yavuze ko igifaransa atagishaka ariko urumva nyine nibyo icyo akora abanyarwanda burya n'igitangaza. Baravuga ngo ugurira umurozi kera akakumara ku bana cyangwa umuhishira kera akakumara ku bana, nabo nibyo barimo. Urumva mushiki wabo bamugize umuntu secrétaire général wa francophonie bira bihugu bivuga igifaransa ni bihugu byinshi ni bihugu hafi 53 ariko mwabonye ko nabyo nigeze kubivuga kuri radio y'inkingi yagezemo abafaransa Macron yari yamaye ngo bakorane bose yarabirukanye ubu ngubu nta numwe usigayemo kandi urabona Macron ntacyo yamutwara kubera ko yatowe na biriya bihugu ni ukuvuga ko we ntacyo yashobora gukora. None bigeze muri 2019 rero muribuka ko Macron yari yasezeranije ko inyandiko zitabonywe n'iriya komisiyo kiresi nababwiye muri 1988 azazihishura kugira ngo bari birimo. Nuko byagenze rero ejo bundi kuva mu 2017 mu kwezi kwa kane niho batangiye iriya raporo bakora ubushakashatsi bayirangiza rero ejo bundi mu kwezi kwa kane mu 2021. Umuntu rero murumva iyo nzira yose Kagame yanyuzemo n'abafaransa ariko n'inzira igikomeza kubera ko mu Rwanda muri ko bavuze ko batiriye raporo niyo koko turayibonye ariko ntabwo ihagije. U Rwanda ubu ngubu rurimo rurategura igisubizo rumaze gusoma iyo raporo y'igisubizo cyarwo ni iki ushobora kukibwira. Nuko bavuga bati nubwo abafaransa bavuze ngo ntabwo bijanditse muri jenoside yakorewe abatutsi ngo ariko ngo baremera ko hari amakosa yakozwe. Ari amakosa yakozwe rero Kagame agiye kongera yikoroga avuga ati nubundi murimo murabyemera biguru ntege ni mubyemere burundu mutange impozamarira abantu bacu bapfuye. Impozamarira rero nicyo kintu barimo barwanira buriya kandi bazayibona. Kagame bagiye kongera ni nka bya bindi hari abahungu hano bavuga ngo turongeye turariye. Buriya abantu ba FPR n'agatsiko navuze nabo barongeye barariye kuko ari amafaranga bazayabona rwose. Abafaransa bagiye kuyatanga nta mususu kuko niyo bishya bihira rwose biragaragara. Iyo ubona uriya Duclerc ukuntu abishyushyemo n'ukuntu yahise avuga rwose ko yavuze ibintu bitabaho wenda nzabisobanura mu makuru tuzakora kuwa mbere. Ariko abantu benshi nabonye nka Ambassadeur Suine niwe w'Ababiligi wari mu Rwanda muri 94 yaravuze ati raporo ya Duclerc ni raporo fake na ibyo avuga ntabwo ari byo kandi Ambassadeur Suine yari mu Rwanda azi ibyo avuga. Ikindi rero impamvu bavuga ni Kagame ya mitsindo yo kwivuna ibihugu byose. Iyo urebye abafaransa ntabwo yagiye abafatira kuri ya dosiye ya jenoside, yagiye abafatira no mu bihugu byose bakoronje byo muri Afurika. Yaragiye akora ku buryo atanga amafaranga. Nabajije umuntu wo muri Cameroon arambwira ati muri Cameroon hari televiziyo ivuga Kagame buri munsi. N'izindi za televiziyo rero zo muri Afurika cyane izikorera ku giti cyabo yarageze amafaranga ku buryo zagiye zicengeza mu rubyiruko kuko Kagame ari we muntu Afurika igomba. Ubajije n'ubu ngubu na hano rwose njya mpura n'abantu bo muri za Cote d'Ivoire bo muri Mali bo muri hehe arakubwira ati Kagame niwe mu president mwiza rwose. Ubwo tuvuga ko yamaze abantu baravuga bati Kagame niwe muntu batiyubatse igihugu yageze ku majyambere ubukungu bwarazamutse. Iyo bamuvuga wagira ngo ni Imana bya bindi nababwiye umwami yari Imana ntabwo biriya byose nibyo bakora ariko byerekana ko yabishyizemo ingufu ku buryo abafaransa ubu ngubu iyo bavuze abafaransa hariya kuko muri ibyo byose nyine bagenda bavuga ko abafaransa ari bo batumye biriya bihugu bidatera imbere cyane noneho bikagera kuri biriya faranga rya France fa
amafaranga ya sefa mwumvise ko ubu ngubu hari ikintu kirimo cy'icyuka kivuga ko ubufaransa bwishe ibihugu bwakoronije kubera kubuzirika kuri iriya faranga, amafaranga yose y'amadovize akacungirwa mu Bufaransa. Yewe mbese ubufaransa bwarazambye, Kagame yabufashe ahantu habi cyane ku buryo no muri biriya bihugu nyine uretse bimwe bigikomeyeho ariko ibindi byose yarabizambije. Muribuka nko muri Mali boherejeyo ingabo za Loni ariko boherezayo n'akazura, muzi ko kavuzura icyo gihe ategeka yahanganaga n'umujenerali w'umufaransa wategekaga ingabo. Muribuka ko aho amahoro, ibintu byo kubungabunga amahoro ku isi hose aho byagiye bijya ni ingabo z'u Rwanda zajyagayo zigahuriraho n'iz'Abafaransa, yewe zaragiye zigenda no muri Haiti muzi ko nayo yigeze gukolonizwa n'Abafaransa, ariko kubera ko Abanyamerika bavuga bati aho ngaho tugomba kuhaba, iteka boherezagayo ingabo z'Abanyarwanda. Muribuka ko ingabo z'u Rwanda arizo zari muri Sudani ya ruguru, nizo zari muri Sudani y'epfo, nizo zari muri Haiti, ubu ziri muri Central Africa, iriya repubulika yo muri Afurika yo hagati. Muri Repubulika Central Africaine ho ni ikindi kibazo cyane, hariyo ingabo za Loni Abanyarwanda bazirimo, ariko ejo bundi Kagame yoherejeho n'izindi ngabo ku giti zirwana kugira ngo zirwane impande y'Abarusiya. Nageze aho nkomeza kwibaza, ariko ingabo z'u Rwanda zifatanya n'Abarusiya kugira ngo zirwanire mu perezida witwa Theodore kugira ngo bigende bite. Ikibazo ntabwo ariho kiri, uriya mu perezida bashatse kumukuraho. Ubundi kiriya gihugu cya Central Africa ni igihugu cy'Abafaransa, muzi ko ubundi Abafaransa aribo bagombye kuba bari, ariko Abafaransa nibyo nababwiye nyine ko bafite ibibazo bikomeye cyane. Kagame yagiye habatanga, Kagame yagiyeyo ubu yoherejeho ingabo, ariko kubera iki? Abarusiya baraje bashaka kugira ngo uwo muperezida bamurwaneho, bamwohereza ba instructeur, ni ukuvuga abigisha ingabo ze, bamwohereza ndetse n'abandi bantu bafite za company, amasosiyete ashinzwe gucunga umutekano. Ariko ingabo z'u Rwanda nazo zijyayo ubundi ntabwo ahantu hari Abarusiya ntihagombye kuba ingabo z'u Rwanda, ariko Abanyamerika baravuze bati ibintu Abarusiya barimo bakora muri Central Africa ntabwo tuzi ibyo ari byo, ariko dufite ingabo zacu. Ni ukuvuga ingabo z'u Rwanda iyo urebye ni agace k'ingabo z'Abanyamerika. Nibwo rero nuko bohereje ingabo z'Abanyarwanda muri Central Africa, ubu ziriyo zihanganye n'Abarusiya, zirimo ziragenda zibacunga, zireba ibyo bakora. Niyo mpamvu iyo usomye ibinyamakuru usanga baravuga ngo Abarusiya ngo barimo barica abantu, ngo barimo barica uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ibyo byose ni ukuvuga ko ingabo z'u Rwanda zirimo ziracunga Abarusiya, zireba ibyo bakora umunsi ku wundi. Kagame rero muravuga muti imitsinda afite niyi. Imitsinda afite nta yindi, nuko Kagame yararebye muri bimwe bya cyame nyine. Burya umwami iyo yabonaga adafite imbaraga yahakwaga ku wundi, cyangwa akavuga ati reka dukora amasezerano. Ndibuka Rukara ahunga yarahunze ajya mu Bufumbira, ageze aho araza ajya kwa Ndungutse, aragenda ati Ndungutse ndaje ngo mpake, ati nubwo nanjye ndi umutwara atari ko mpaka uzandinda abazungu. Ndungutse ati nzabakurinda. Nundi rero Kagame asa naho yabwiye Abanyamerika ati mu mpake nta kindi. Iyo umuntu aguhaka rero aba afite ibyawe byose. Burya iyo umuntu yaguhakaga kera yabaga ibyawe byose yarakunyagaga, akakugabira, agafata abagore bawe igihe ashakiye, akisihinga iwawe n'ibindi. Ni kimwe no kuvuga ko Kagame yabaye umuja w'Abanyamerika. Mwabonye amasezerano basinye, ngira ngo umwaka ushize bayashyize kuri murandasi, bavuga ko Abanyamerika bazajya binjira bagasohoka bakazana ibikoresho byabo by'itumanaho ntawe ubigenzura. Niyo Umunyamerika yakora ikosa ko nta muntu w'Umunyarwanda cyangwa urubanza rwo mu Rwanda rwamucira urubanza. Mbese babahaye rugari, babahaye uburenganzira buruta ubw'Abanyarwanda. Ibyo rero byerekana nyine ko u Rwanda rwabaye agahugu, akantu gasa n'akarwa k'Abanyamerika. Mwarabibonye byarabatangaje. Ejo bundi birukana Professeur Karasira muri universite. Mwabonye ko ibaruwa yo kumwirukana yasinywe n'umuntu w'Umunyamerika ngo niwe utegeka za universite zo mu Rwanda.
ariko murumva umunyamerika ubundi twari twiteze ko ariwe muntu wubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko baravuze muri iryo tekinika ryabo nawe yemeye kwinjiramo, ubundi ntabwo bisanzwe. Ni ukuvuga rero nyine n'ibyo byose mbabwira, Kagame yashoboye kugera ahantu abantu bategeka ibihugu. Muribuka ko no muri Isiraheli bavuze bati Kagame niwe watumye tugaruka muri Afurika. Urumva rero niba Isiraheli mushyigikiye agashyigikirwa n'abanyamerika, Kagame niyo mpamvu ameze nk'umwana uri iwabo uvuna umuheha akiyongeza undi. Niyo mpamvu umuntu uvuze ko uciye mu Rwanda aramuceka bikarangira. Iyo abantu ba FDI bose yirengeje ntihagire umuntu umuvuga, iyo ureba ukuntu yirengeje wa Rwigara ntihagire umuntu umuvuga, uko arimo arirenza abantu nk'aba Bahati ntihagire umuvuga, uko arimo yirenza abayidamange ntihagire umuvuga. Ni ukuvuga nyine ko baravuga bati wowe kora gusa upfa kumenya ibintu byacu, ukuntu mbese yatubye yagize agatobero hariya muri Kongo muri za Kivu ntihagire umuvuga. Ni ukuvuga rero ko Kagame n'ibyo ngibyo intwaro ye nta yindi, imitsindo ye nta yindi niyo ngiyo. Iyo mitsindo kandi nyine nibyo mbabwira, yamenye aho ibintu bibaye. Yumva amasosiyete nka OneWeb ngo y'ibyogajuru ngo yaje mu Rwanda, cyangwa ngo hari urabona ibintu basinye ngo byo kuza ngo bizajya bitwara imiti. Birya bintu mwigeze mubyumva? Nicyo gihugu cya Afurika cyone kivuga ngo cyazanye za drone ngo zitwara imiti. Burya byari ibintu byo kugira ngo bakore igerageza, kuko za drone ubundi zigenda ahantu hategamye. Ariko baravuze bati drone mu misozi, ahantu hari imisozi byagenda bite? Nuko rero bazizanye mu Rwanda, ariko barabitwikira bati no kugira ngo ziye zijyana amaraso. Ibyo bintu se murumva mwe byari bifashe. Ariko urumva ibyo byose n'amafaranga baba bafata. Ari kiriya cya OneWeb cyarayabariye, ariko na Kagame yari mwabonye biriya by'inkingo. Muri bukawuriya Dr. Clet waje mu Rwanda w'umunyarwanda akavuga ati tugiye kuzagira ibintu by'inkingo. Nuko abantu babisakuje bakavuga bati izo nkingo nyabone bagiye kutuzitugeregezaho bigasakuza. Ariko muribuka ko nacyo nigeze kukibabwira, umugore wategekaga isanduku y'ubwiteganyirize bw'abakozi bakuyemo amafaranga atera amahane baramufunga, yagarukiye hafi. Niba kiriho simbizi, ariko bari bamugeze habi kubera ko ayo mafaranga niyo Kagame yagiye gufatamo imigabane muri sosiyete ikora biriya by'inkingo n'ibiki byose. Ni ukuvuga rero ko ubu ngubu urabona barimo barakingira isi yose ni miliyari na miliyari z'amafaranga. Ni ukuvuga ko Kagame afitemo akantu. Muri bya Covid mwabonye imfashanyo yabonye, nta kindi gihugu cya Afurika cyazibonye. Ni ukuvuga ko mbese urabona ko Kagame yamenye uko isi igenda, yamenye ahantu hari amafaranga, yamenye ko isi igengwa n'amafaranga. Ibyo yabimenye iyo wumva ngo ba Bill Gates ngo baguze ibibanza kuri Muhazi, ngo bari ba Buffett ngo bafashe imirima za Nasho. Urumva nabo bantu bose, ni ukuvuga ko kuri we aravuga ati ngewe n'umuryango wanjye n'agatsiko kanjye tuzashodekana n'abanyamerika, abandi abaturage bakwicwa n'inzara bagira bate ntawe uzatuvuga. Kandi ntabwo ari we gusa. Se mwumvise ko igihe byari bikomeye muri Covid bavuga ngo nta ndege zizava muri Afurika, nta muntu uzava muri Afurika bazongera guha uruhushya rwo kwinjira i Burayi. Baravuze ngo kereka u Rwanda. Kubera iki bavuze u Rwanda? Nuko bavuze bati u Rwanda tuvuze ngo abanyarwanda ntibazinjira i Burayi, ni ukuvuga ko natwe bavuga bati ntituzinjira aho ngaho. Kandi mu Rwanda uzi ko hanyura ibintu byose, niho hanyura aya mabuye y'agaciro, niho hanyura ibyo bintu byose. Baravuga bati aho ngaho tuzasiga hakinguye. Nabyo ngira ngo byatangaje abantu, ariko ifo kubyumva muri ubwo buryo bwo kuvuga bati aha hantu niho tunyuza natwe ibintu byacu, reka tuvuge ko bo bemerewe kugenda nta kibazo kirimo. Ngira ngo rero murabyumva, Kagame aracyafite iminsi myinshi imbere ye, kubera ko yashoboye kumenya uko ibintu bigenda muri iyi si. Iyi si niyo gutekinika yarabimenye. Yamenye kujya ahakwa n'umuntu w'umugabo. Buryo bavuga mu Kinyarwanda n'ubundi bavuga ngo wahatswe wahakwa n'umugabo. Yahatswe n'umugabo rero. Bari Abanyamerika, bari Abayisiraheli, ni abantu b'abagabo bakomeye ku isi cyane, bavuga rikijyana. Iyo bavuze rikijyana rero Kagame nawe afatamwe agakeregeshwa ke nawe akavuga ati ndavuga ryijyane. Mwabonye ukuntu iyo abaperezida bo muri Afurika bose abenshi bagera imbere bagakangarana, bakanamutuma bati nyabuna utubwirire Abanyamerika, utubwirire abangabo, utubwirire. Nibo batuma kubera ko babonye ko ari igihangange, yigize igihangange. Rero Kagame niyo mpamvu navuze nti yabaye umwami. Kandi nababwiye ko umwami bavugaga bati
ngicyo uzabe icyorezo cy'amahanga. Nibyo nagira ngo mbagerezeho n'isesengura nari nkoze, muzi ko njya nkora amasesengura, wagira icyanyunganiraho nawe ni karibu sana, wa mugani w'abavuga igiswahili. Ngaho rero naho ubutaha, yari Musabyimana Gaspard kuri Radio Inkingi.